Reka dusome aya magambo Matayo igice cya 28 ku murongo wa mbere. Turaza gusoma henshi ariko turagenda tubisobanura mu buryo bugufi. Umutwe w'amagambo uravuga ngo kuzuka kwa Yesu. Nuko umunsi w'isabato ushize kuwa mbere w'iminsi 7 umuseke wenda gutambika, Mariya Madagalena na Mariya wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishitsi cyinshi kuko marayika w'Umwami Imana yaramanutse avuye mu ijuru, abirindura igitare acicaraho. Ishusho ye yasaga n'umurabyo, imyenda ye yeraga kurura. Haleluya. Reka ndekera ahangaha, reka twongere dusome Abikorinto ba kabiri ibice 5 ku murongo wa 21. Haravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ubwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Haleluya. Reka twongere, reka dusome n'ubundi urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 umurongo waho wa 12. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 umurongo wa 12. Haravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Amina. Pasika bisobanura urupfu rwa Yesu ndetse no kuzuka kwa Yesu. Uyu Yesu ni wa wundi wahanuwe ko azavuka na Yesaya. Aravuga ngo hazavuka umwana mu nda ya Mariya. Yewe Mariya, marayika Gabriel amubonekera aramubwira ngo uzabyara umwana w'umuhungu, kandi numara kumubyara uzamwite Yesu. Bisobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe, Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Aramubwira ngo ubwami bwe buzaba ku bitugu bye. Haleluya. Uwo mwana aravuka, avuka mu nda ya Mariya, umwana w'umukobwa w'umwari utarigeze abonana n'umugabo n'umunsi n'umwe. Arangije gukura, Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira ngo arakura, guhera igihe yavukiye aragendagera mu gihe cy'imyaka 12. Ageze mu gihe cy'imyaka 12 y'amavuko ngo atangira kuba umuvugabutumwa, atangira kugenda avuga ubutumwa. Hari ijambo ry'Imana rivuga, haleluya, haleluya. Murabibuka Yesu ngo ari mu masinagogi, ari mu masengero, arimo kubwiriza ubutumwa bwera. Nyina na se ngo baraza bagenda bamushaka batazi aho yagiye, bamusanga mu rusengero arimo kubwiriza. Baramubwira ati tugende. Yewe babwira ati data na mama ni abangaba ndimo kubwiriza, aba nibo batugeza mu isi, aba nibo batumye mvuka muri iyi si. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu yaje gushaka icyari cyarazimiye. Ntabwo yazanywe n'abakiranutsi, ahubwo yazanywe n'abakiranirwa. Abanyabyaha nibo bazanye Yesu. Haleluya. Yesu akora imirimo, atangira kugenda mu butumwa. Ibitabo by'amakomantere iyo ubirebye usaba icyo gihe Yesu amaze kubwiriza. Iyi myaka yakurikiyeho Bibiliya ntabwo ivuga ko Yesu yongeye kubwiriza, ahubwo bivuga ko Yesu yagiye mu gufasha mama we, akora imirimo isanzwe yo mu rugo. Kubera ko yari yarakurikiriye kuri Yosefu, ise umubaji, umuserebara, wa wundi wabazaga, nawe aragenda ngo ajya gufasha nyina iyo mirimo aba ariyo ajya gukora. Urebye imyaka iri hagati y'imyaka iyo 12 Yesu yabwirizaga ubutumwa, ukagera mu gihe cy'imyaka 33 n'amezi 6 Yesu yabwiriyeho. Icyo gihe ngo yarimo gufasha mama we ibikorwa. Haleluya. Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga neza cyane. Yesu ngo ubutumwa yagiye avuga, inkuru za Yesu ziramamara, ubutumwa bwa Yesu buramamara, ibitangaza yakoze biramamara, kandi birivugira
haleluya haleluya wamaze atese abantu ntabwo bari bahari muri icyo gihe abantu bari bahari ese ubundi bihanaga bati ese ubundi ibyaha byabavagaho gute ese ubundi bababarirwaga gute biri ijambo ry'Imana ritubwira neza cyane rero ngo ibyaha by'abantu muri icyo gihe hari mu gihe cy'abatambyi abarewi abatambyi nta kindi bakoraga abantu bazaga bakoze ibyaha bakaza bakegera abo batambyi bamara kubegera bakababwira ati dore nakoze icyaha ariko bakaza bitwaje itungo ntawazaga n'amaboko gusa ntawazaga atitaje itungo haleluya barangiza bakagera ku batambyi abatambyi barangiza bagafata cya gitambo bazanye bakagihambira abantu ngo bakagifataho ngo bakagitwika kigakongoka bagifasheho bakabona neza ko gisha cyarangira kigakongoka byarangira biri ijambo ry'Imana rivuga ngo abatambyi ngo bagendaga hera hahera aho niho bajaga kubwira Imana ibibazo byacu niyo bajaga kubwira Imana ibicumuro byacu niyo bagendaga kubwira Imana bakayibwira ati dore Musama yakoze icyaha ugomba kumubabarira bakagenda ngo bakinjira ahera hahera bakaja kubwira Imana ariko witwaje igitambo cyawe Yesu ashimwe cyane iyo usomye biri ijambo ry'Imana rivuga ngo ahera hahera abatambyi bagendaga bagafata umugozi bakawubazirikiraho hariya bakabambika bya bindi bimeze nk'amayugi kugira ngo nagerayo hari ahantu hatigise ntabwo ari ahantu uwo ari we wese yabashaga kugenda n'abatambyi n'ubu bajagayo ariko bari bahatinye batekerezaga ko rimwe na rimwe bashobora no kutagaruka ngo baveyo ari nayo mpamvu babahambiraga iriya migozi bambaye na biriya noneho abasigaye hanze bagasigara bafashe wa mugozi kugira ngo nibirangirirayo baze gukurura wa muntu winjiye ahera ahera bitewe n'ubwo bari bafite ntabwo bari batinyaga ko nabo bashobora kujya kureba uwarangirijeyo ahari wenda nabo bagahita barangirizayo bakavuga ati naramuka atagarutse tuzakurura wa mugozi umugozi numara kura umugozi umuzane noneho tubone niba yapfuye haleluya niba gusoma aya magambo narabitekereje ndibaza aya magambo ndashaka ngo yakurikire cyane ndibaza ngo ese iyo Yesu atitanga uyu munsi iyo Yesu atabambwa uyu munsi iyo Yesu ataducungura hatabagira ku ngoma y'abatambyi n'abapasiteri reka mbivuge muri iki gihe ese n'abapasiteri bangahe bari kujya hera hahera kugira ngo babashe kwitangira abakristo haleluya kubera ko birashoboka ko atari bose kubera ko imbaraga z'Imana ziri mu bapasiteri cyangwa se mu batambyi hari n'abatazifite hari n'abiyoberanya hari n'abishushanya batari kwitangira ibyaha by'abakristo babo bayobora kugira ngo babashe gutambuka batere intambwe bagende binjire bagera hera hahera ariko abatambyi barabikoraga uko niko ibyaha byababarirwaga kera ariko iyo usomye bibiri ijambo ry'Imana ntabwo rivuga ko byababarirwaga nubwo abatambyi bagendaga nubwo watangaga itungo ryawe ibyaha byawe ntabwo byababarirwaga ahubwo ngo byaratwikirwaga murareba kino gitambaro kiri aha ngaha urebye neza hari imbere ntabwo wabasha kumenya igihari ntiwamenya niba hasize irangi ry'umukara cyangwa se ry'umutuku cyangwa se niba risabote ariko ubashije kugikuraho wamenya irangi risize cyangwa se niba ridasize ibyaha byacu rero mu gihe cy'abatambyi nubwo byatwikirwaga haleluya ariko Yesu yatumye twinjira ahera uyu munsi mwabibonye muri akazungu yanyweye inzoga ariko niba yabikoze abikuye ku mutima atari uko ahamagawe na pasiteri Musama gusa atari uko abantu bamufashe gusa uyu munsi akaba yabikuye ku mutima yabashije kwigererayo yabyivugiye wenyine gusa nuko Yesu yitanze ku musaraba akabambwa akazuka uyu munsi akaba ari muzima ari nayo mpamvu tuba duhimbaza iyo ntsinzi ya Yesu haleluya